Muhoza, umva, ngwino hano. Nari ngatangaye. Hanyuma se Ntangajwe ubwo n'iki se? None kuki ngo uhamagara ntiwitabire hariya, ukaza ukitabira ahangaha? Ese bitwaye iki? Ariko ngaho nyumve. Genda ujye kunzanira amazi yo kunywa, nubwo inyota inyishe. Yote. Akira. Mpereza. Awe, ni ukuri kw'Imana numvaga nenda gupfa. Hanyuma se aho wazindukiye byagenze bite? Yewe, turaba tumeze neza. Nagiye hari amahoro, n'ubundi ngarutse ahandi. Bamba rero. Buriya ikintu nashaka kubwira. Ikintu ushaka kumbwira, ngaho umbwira ndumva. Niba mfashe gutya. Fasha. Iki? Fasha gutya ariko na morali. Eh. Nyine perezida wanjye azaza kuwa gatandatu. Ngo fiancé wawe? Jide. Mbabarira umbwire, azaza? Azaza nyine, azaba avuye hanze. Azaza kuwa gatandatu? Yego. Haleluya, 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 haleluya! Yaba data we! Araje. Twagira ngo warihebye. Reka rero nkubwire, mwana wanjye, umbabarire, ni njyewe uzakwambika. Igihe twagendaga tuguherekeje hagiye ku kibuga, hari umukobwa nabonye wambaye agakanzu, ubona mbese keza, gafite modeli, ariko ntacyo, kwa kundi mubireba kuri interineti, sibyo? Uzagere gutyo urebe umwenda mwiza ugukwiriye, ubundi umbwire amafaranga, ni njyewe uyafite, nzayaguhereza. Ariko bamareka nkubaze, yewe mukomane. Umva, nta myenda nzambara idasanzwe, nzambara ibyo mfite. Cyaza ahubwo ikintu nzakora, nzajya gushaka ururabo. Ariko ngaho unyumvira, ujya umbwira ngo ningira imyumvire ngo nk'iyanyu, nawe rero ugira imyumvire. Ubundi se urinda kubivuga ngo ugiye gushaka izo ndabyo, ugenda ujya kuzishyira uriya muhungu we? Wa ubundi njye ari wowe nakwicara hano, akaza akahansanga, nkamwakira nk'uko bisanzwe, akaba ari we utera intambwe cyane akaza akanshaka, wowe ukamwakira bisanzwe gusa nyine bigaragara yuko yagushatse. Ibyo by'indabyo n'ibiki se ugiye kumuha? Ni ibiki? Ugiye kubimuha gute? Ariko reka nkwereke, oya nibyo, reka nkwereke kuko uzagende, sibyo? Uzagende umurebe, nkubwira icyo ibyo ngibyo byose uzabimuhe, kuko mu kanya gato hari abakobwa bashobora guhita bagenda bakamwifotorezaho, ubundi ibyo afite byose bakabimwaka, yaba n'amashokora, yaba n'ibintu byose yabazanye, bakabitwara, sibyo? Ariko mama, njyewe buriya hari ikintu utazi. Njyewe ndakubwiye yuko ndi mu mahanga, nkumangana ngo n'abakobwa ngo babe i Kigali ngo ibiki. Niba ari uwanjye ni uwanjye, niba atari uwanjye azagenda haza n'undi, urumva? Oya, mwana wanjye, Ikindi ariko. kandi ukaba uvangatanya ibintu, uzajyayo uzagaruke, uzajyayo uzagaruke. Mbwira, ubu wakurikiyeho iki? Ngiye kwitunganya. Hari umushuti wanjye wari wandangiye ahantu bakora indabo nziza z'abantu bakundana. Ubu nyine mvuga ngo nizo ngiye kureba. Fata amafaranga. Ave ave, ubu urumva nateguye gahunda, nabyutse nagura gahunda, ndahamagara, nta mafaranga mfite. Mwana we, genda rwose, ugende neza. Ndatangira mpamagare bamwe na bamwe. Data we, ndagomba kubibabwira. Hano hazaba hari bande? Umwe, babiri, cyakora wenda nk'abantu nka 40 cyangwa 50. Ni hehe bazadutekera? Nzafata abantu baze hano nahashya ibintu byiza, aribyo bakora. Mwana, wagira vuba. Hanyuma se nkuzanire iki cyo kunywa? Iki? Icyo ubona kiri soft, ariko ngiye hanze ku kabaraza niba uri bunsange. Basi nkuzanire amazi. Ya, nta kibazo. Uriya mugore none inkora afitiye n'iyihera aha. Mwese bite kundeba ufite utunyamuneza twinshi cyane? Ndakubwiye ngo ubu umunwa urimo urandya. Nabibonaga kuri gushyugunga. Ntushire, imbabarira ni ukuri. Ntabwo urashaka kugusereza ko ari ukugukinisha, kandi urabizi ko buri gihe mba ngukumbuye iyo ntamaze igihe ntaza, nkumbuye udustory twawe. Naramubwira ubwo ngubwo wantera n'umujinya, njyewe sinabikubwira. Ukaba simbwira unyicisha amatsiko. Sha. Reka nkubwire, amatsiko nashaka akwice, akwice, akwice. Uwa gatandatu twitegura umukwe, araje. Ntimuzabikubwiye. Maze ubu ngubu yagiye no gushaka ururabyo rwiza ahantu barukora neza. He, ubu yagiye. Okay. Ni byiza. Okay. Ni byiza. Umuntu asi nta kintu bikubwiye, kandi rero njyewe nibyo byawe nanga, ni ukuri kw'Imana, njyewe ngenda kwanga pe. Ubu ndabizi wowe ko uteye nyine, ubu washyushye, ibi bikuba waciye. Kuvuga gutyo se, ko ubu ngubu njyewe mvuye muri douche kwizimya. He, njyewe nari nahiye pe. Sha. Ariko Mana yanjye! Reka rero nkubwire, sibyo? Nkaho nibura wagahise utekereza ku nkwano uzaka umukwe wacu w'umukire, uhise useka, urabona nta n'ikintu bikubwiye. Wow, ibyawe ni faster faster tu, vuba vuba. Erega ugomba kujya muca kandi akagwa atubutse. Uriya ni Umunyamerika, urumva? Noneho ikindi, ngewe noneho ku ruhare rwanjye ntabwo nyashaka ari amanyarwanda, ndashaka amadolari, urumva? Ni Umunyamerika pe. He, kandi reka iyi nibyo pe. He. Cyakoze ibyo byo ndabyumva, ariko natwe ntabwo tugomba kumwigirizaho nkana, urikumva? Sibyo? Wenda ntabwo twamuca ibya mirenge, ariko nawe ntabwo azajya munsi ya miliyoni 10. Ngaho nyunyumvira rero, uzi ko tutazabyumvikanaho miliyoni 10 zonyine, kutavuga ko agomba kugerekaho n'imodoka kuri wa mudamu w'inshuti yacu ufite umugabo ugenda ukemporuta amamodoka. Njye nzagenda ndebe imodoka nziza, yego nyine, yego yo mu kigero, ariko gerekaho uti n'imodoka, kandi ni njyewe uzajya uyigendamo. Kandi inkwano ikaza mu madolari. Ya, amadolari, ntabwo ubu ngubu njyewe ngishaka n'amanyarwanda pe. Noneho se ikibazo mfite ni kimwe: iyo modoka uzajya kwikurira mu igaraje? Umva, njye ngeze mu rundi rwego, ugomba no guhita unshakira umushoferi, byaba na ngombwa nkamubwira akazajya amwishyura buri kwezi. Akajya agutwara nawe wageretse akaboko hejuru gutya, babyita gufunga isambusa. Njyewe ntabwo nzajya nicara n'imbere, no, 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 imbere nibyo abaturage, njye nzajya nicara inyuma ntware pe. Chérie wanjye! Ako ntukazajya useka. Oya chérie, ni ukukwishimira pe, sebure, kandi nawe urabizi. Nyine iyo modoka yo igomba kuza. Tugomba kuyigerekaho. Mwiriwe. Urite umukobwa wanjye? Mwiriwe neza bébé. Rwose. Ubivuga se nkaho yego cyane. Ariko ndi hasi umeze nk'ufite ikinyamuneza ukuntu. Papa, ubu ubwo ndabizi mama yabikubwiye, yakubwiye amakuru yose, niyo mpamvu uri kumbwira gutyo. Ese kambwira amakuru menshi, ndamenya uvuze ayahe? Kandi mbakubwiye byinshi, kanjye mu cyumba njya kwitegura. Nese kugira utambwiye? Mubwire iki se? Ngiye, hari akantu ngiye gufata mu nzu, ndahita nsubirayo, ngiye kureba chéri wanjye kuri airport yaje. Wumva ahubwo. Ahubwo se muho urajyana nande? Unyumvira. Njyana nande biki? Nyine njyewe na papa wawe ndagira ngo twitegure vuba vuba, cyangwa niyo nagenda nameze gutya ntacyo, tugende. Oya, nta mpamvu. Ntabwo si ukwereka mubaza iki, ubwo uragenda ku kibuga cy'indege nkande, witwa nde? Ndagenda nitwa yuko ngiye kureba umukwe wanjye. Kuva ryari se? Kuva ryari? None se uyu si umwana wanjye? Muhoza si umwana wanjye? Uwo nguwo ntabwo ari umugabo we turaba tugiye kwakira? Si umukwe wacu se? Yakoze irihuta mu bitekerezo wa. Ariko rero reka mubwire, hari ikintu ushaka kwigisha: ugomba kumenya aho ugomba kuba uri n'aho utagomba kuba uri, ukiga kumenya ibyo ugomba kuvuga n'ibyo utagomba kuvuga. Ye? Yes, yeah. Njyewe numvaga ariko nagenda pe. Hanyuma se ubu nyina ntabwo ari bujye kumwakira? Aha none ko wumva ari mama wese? Yes. Wese uri iki? Wowe uzagenda nkande? Reka nkubwire ngo utansuzuguza umukwe wanjye, uri kunyumva? Ngo njyewe ndi iki? Ndi iki se? Ntabwo ubizi nyine? Ndi iki cye nyine? Ninuza uriya ni umukwe wanjye. Ko Mana yanjye, uri kwiha amatitire ari aho ngaho gusa. Amatitire se noneho ni iki, papa? Ni amapeti ariko. None se ubwo reka mubaze ikintu. Muri make ntacyo uraba cyo. Ubu uratangira kuvuga ngo uri nyirabukwe, nturamushyingira umukobwa wawe. Ntuzi ko n'ibyo bintu bizanaba, warangiza ngo ari kugusuzuguza umuntu uza ngo umukwe gute se? Dore ubwo kagende nitunganye, ndahita ngaruka. Ya, ariko nizere ko uri bukenere imodoka. Oh. Ngewe ubu ngubu ushobora no kugenda nkabasanga aho ugiye, maze ukareba yuko atampa n'icyubahiro cyangwa akanasuhuza. Waba ukoze agashya. Noneho rero. Ahubwo umwana wawe, reka nkubwire. Ariko si ibiti byawe, waritse umwana akagenda. Umva aratamuho, none se ko utajyanye ururabyo? Ayo mama, thanks, ni ukuri, ariko naje mbizi ko naruzanye, narusizeyo kugira ngo nze mfate akantu hano gatoya, ahite ngenda dufate kugira ngo rutangire. Ariko nugenda nyine ugiye kumwakira, ntakubwire ngo umujyane muri hoteli cyangwa ngo umujyane iwawe. Oya, nta kibazo. Nyine umva, uzajya iwe ari uko umaze gushaka, wumvise? Ma cyane, si ubizi ko nkungaze? Ubundi Mwebwe mwemeretse ngiye kugenda, mugeze kuri hoteli ndahita ngaruka pe. Oya, reka mbanze maze mama, wumva ibitekerezo byawe, wumva byuzuye. Okay, hari uburyo ki nawe nyine ntabwo wahita umubwira ngo genda, ngo jyayo, ariko noneho hari ubundi buryo ushobora kubimubwiramo, ukamubwira uti: "Nubwo ugiye hari ahantu bwose, wirinde, utegure ibi n'ibi n'ibi, ko bishobora kukubaho, umenye uburyo ugomba kubikika." Hanyuma rero umubwire umwana ngo ngaho genda mujyane mujye kuri uwo musore. Reka nkubwire, ahubwo ni wowe uba ushaka kunyigishiriza umwana imico mibi. Aha mama, umva, sawa sawa papa, siramwumvisha. Mwana, uhita uza. Warakererewe. Oya, genda. Ubu ngiye hite mubwira ngo nagende rero, ngo agende asange umuhungu. Nawe uri kunyigishiriza umwana imico mibi, nanabikubwiye. None se ubundi yagamije kujyayo, wamubuza?